Akababa rero uzajya gafate, humura humura wihume humura. Ako uzagenda ugashyire ku musiko, urumva neza ku mihaharara. Ubwo rero numara kugashyiraho nze nkwereke utundi tuntu uzakoresha. Wabonye aka kantu kameze gutya, urakabona ko kihese. Akantu ugomba kujya ukataho ugashyira mu biryo, akarya. Wese nabibona? Oya, ntabwo azabibona. Noneho niba ufite ikibazo ntabwo azabibona. Uzajya umugaburira nijoro, nijoro kumugaburira no ku manywa. Utu tuntu uradufata ukadukorogera mu bushera, niba akunda kunywa agashera cyangwa akabyeyi, ushyiramo icyo uri kunywa cyose icyo agiye kurya ukamuhereza, azagukunda. Iri hembe ryanjye, iri hembe ureba, iri hembe iri rizakubera umurinzi, iri ngiri rizari kumukuzanira, urumva? Utu rero fata, akira akira, fatisha akandi kaboko, fata fata, akira fata. Oya, nakugafata indebere kandi nuteshuka ku nshingano bizagukurikirana. Gafate neza, gafate, fata mu ntoki zawe ufumbatire, fumbate, akira n'aka kantu, fata. Yego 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 yego, abakuru banjye nabibonye rwose, zanze burundu. Injira ni karibu, ndimo nakumva, injira injira, injira rwose. Ye, nakubonye inkweto, kureba inkweto byanyu ibyo by'abanyabazungu ya nawe tushaka. Mwicare hariya, mwicare, mwicare bakobwa. Ngaho nimutubwire, ndabibona ibibazo byarakurenze. Si wabuze umugabo? Ndabizi umusore wose uguteretse ntabwo, ndabizi, narabimenye, narabibonye do. Reka mbikwereke, ndaje mbikwereke rwose. Ye, basaza banjye bo mu majyepfo n'abo mu majyaruguru ndongera ndabagarukiye, munyumve kandi munyubahe. Sinakubwiye inzira zawe zaranze, dore ni ukuvuga ngo dore udusore muhararanye n'utu tubiri watubonye, nitwo muri kumwe, ariko natwo ntabwo muri kumwe neza, barakubeshya rwose, barakubeshya. Ndaguca amafaranga, urayafite? Amafuragiro urayafite? Wayazanye? Ndaguca 300,000 kugira ngo bikunde. 300 yose? Yego, nuko niko bimeze. None se ntabwo wambwira makeya nkazayashaka? Oya, nta kibazo, urama bifite, urama bifite, maze uzaze guhigura. Nimara gukunda umugabo namubonye nzaza guhigura. Oya, nta kibazo, ndabishyirira kundi. Ndakumva bakuru banjye, ndakubona rwose, ndakubona kuri bakuru banjye, gira icyo ubwira aba bakobwa rwose. Reka nongere ngo barize turebe, reka turebe. Nyaboneka nyaboneka, ntizigasabuke ntizigapfube, kandi zizagira amahoro. Iyo zizagira amahoro, kora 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 umuti wanjye, kandi ndaguhamagara kandi ndakwizeye. Narakubwiye, aba bose bari kugushaka, nubwo aba ngaba barabundikiye, uri kubibona, aba ngaba bari kugutegereza, urabona ko dore izi ni za nzira uri kugenda wambuka, abasore baragukurikiye kandi bafite amafaranga. Ugiye kuzakira rwose. Ntureba kano kantu, aka kantu gafate gafate. Umuntu ujya yakwicara ukoze ibyo umanza ugakoze mu ntebe, ugakoze mu ntebe zawe. Utu tuntu rero numara kugaburira, numara kubona umuntu uje kukwakira, uzamugaburira, akira, fata fumbatiza. Aka ngaka rero ugashyira mu mafunguro, urakata ukajya ushyira mu mafunguro, akira. Ngaho uzana amafaranga rero nurangiza ugende. Byakunze nabi rwose, nuko nuko byakunze byakunze. Ntibicamo nzagaruka. Yego muko. Nzagaruka rwose nta kibazo. Ngaho nimugende. Nuko nuko. Inzozi zirakoze cyane.